God. Ariko se Francis, ntaho uracyaba iwanyu koko? Ubu ngubu nturashaka? Ya, uzi ko nawe uheze kwishyiga nkanjye mwa? Ni ugushaka icyo dukora pe, ndabona imyaka itujyanye. Francine ni nyoko. Nsigaye nitwa Fani. Namwe mubigiramo uruhare rega. Ubuse ni gute utamenye ko nitwa Fani? Francine ndi umukecuru, urabona ndi nyina wa nyoko. Windenganyiriza ubusama. Ubwo wenda wowe wasanga ariyo nzira wahisemo yo kugira ngo ubashe kuva kuri iryo shyiga. Ntacyo, nanjye ngira inama uko nzabigenza. Ndumva wowe ubigeze kure. Tuzabigenza dute se mwana wa mama, ko abasore basigaye hanze aha ngaha batagishaka gufata umwanzuro? Ubona batembera, birirwa bahamagara, bavuga ubusa gusa. Yewe, nibajije umurozi wabarozi. Ntacyo bavuga, ntacyo bashaka gukora, shwi. Ariko ngiye kukungura agatekerezo. Reka tuve muri ayo ngayo. Bake bahari reka babe abacu. Ukuremo uwawe nanjye nkuremo uwanjye. Ubu ibyo kwigira ingunge ndabiretse, tubireke tubivemo, tuyoboke idini di. Wambare ibijipo bigera hasi, hasigaye ujye gusenga mu barokore. Apu, ujye no muri korari. Uramaramo amezi 5 utarabona umugabo. Kereka utazi icyakujyanye. Erega icyo gukundira na kera kose wagiraga ibitekerezo, uwo nk'iyo nama uba uyikuye he koko? Yewe, reka mu cyumweru gitaha uzankoreho, maze kugira ngo tuzabashe kubabona ujye usengera ku Gasharu, nanjye nzajya njya i Munyinya. Hasigaye tugende, iyo misatsi uyogosheshe usigeho kanatirere, maze urebe sha, ugira ibitekerezo byiza rwose. No mu ntanga rero uzangurira, cyangwa uzabanze numubona umundekere, urumva ko ari njye uzanye igitekerezo. Reka tunagende, ubwo tuzavugana mu cyumweru gitaha tugiyeyo. Ubu rero ndashaka ko tujya umugambi wa nyuma kugira ngo ibyo twavuganye ubushize, niyo mpamvu ngusuye ngo tubiganire tubinoze neza, kugira ngo tumenye uburyo tuzabyitwaramo kandi tutazanabishwaniramo, sibyo? Nibyo rwose, urakoze kungeraho, ariko numva nta kizatuma dushwana. Ndetse twese ko intego ari imwe, reka ahubwo turebe, tureke kureba ko tuzakora umuti. Hari ikindi gitekerezo se waba warungutse cy'uburyo tugomba kubyitwaramo neza? Ikindi buriya tugomba gukora rero, tugomba no kujya dushaka nimero zitandukanye tukazihamagara. Wakumva ari iz'umusore, yakumva akubajije ko atakuzi, akabwira ko wibeshye nimero, ariko ari Imana ibahuje, munamenyanye nta n'ikibazo. Tugomba gutera ibuye rimwe rikica inyoni nyinshi. Tugomba kumenya ubwenge, nawe utamenya ubwenge muri iki kinyejana, wazahera mu rugo. Yewe, na mbere yose nari nabuze inshuti nziza nkawe rwose zingira inama. Uzi ko tuba twaragiriye inama kera kose tukicara hamwe, n'iki gihe kiba kitageze we. Yosha, ufite ibitekerezo byiza, ariko ubundi wowe byagenze bite kuko n'ibyo bitekerezo byawe? Uzi ko iyo mba mfite ibyo bitekerezo bimeze bityo rwose, ngewe mba naragiye kera. Umuyaga uba waravuye mu masaka. Reka rero dusezeraneho dutahe, ubwo umugambi ni kuzahurira nyine ku rusengero nk'uko twabivuganye, uzaze wambaye neza nk'uko twabivuganye nyine, nari nje kukwibutsa, twiteguye no kwiyandikisha muri korali, maze urebe ngo turabemeza.